Reka turebe we, u Rwanda rumeze neza we, maze umutekano wose we. Reka turebe we, muri leta ngo y'ubumwe we. Nuko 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 nuko. We, maze ndi kumwe na Zakayo na rafiki yangu. Reka turebe we. Aha. Reka turebe rafiki yangu we. Oh. Reka turirimbe kimwe na Zakayo we, maze u Rwanda rumeze neza we. Yego. Umutekano wose we. Yeah. Leta ya Kagame we, perezida w'u Rwanda we, maze waraneye n'u Rwanda, aranira gutsinda we mu bumwe bw'Abanyarwanda we, w'Abanyarwanda twese, w'Abanyarwanda twese we, maze turi tayari we, turi tayari we, maze twiyambariza Imana we yaturemye, dore ni Kamena mu Rwanda ruragengwa we. U Rwanda rumeze neza we, maze umutekano ni wose we, muri leta y'u Rwanda we, ubumwe bw'Abanyarwanda we, ngo Abanyarwanda twese we, maze turakomeye, umutekano ni wose, umutekano wose. Hanyuma nongeye kubasuhuza, ni Zakayo Zakariya, umukozi w'Imana ukunda Imana cyane. Uno munsi muhuye n'umusaza umeze neza, ukubita akuma akaningiri ngo ndagira ngo abanze yibwire Abanyarwanda bagiye kudukurikirana kabisa. Ngo Abanyarwanda twese we, banyitanye tutamujyanye we, nari naragiye Uganda, ndagaruka nsanga u Rwanda rumeze neza we. Ni paradizo. Ni paradizo nziza we. Muri leta y'ubumwe we, tutamujyanye, ariko irindi zina ryanjye we ni Umva ye. Bosco. Nuko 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 nuko. Izina ryanjye banyita Birigedi we, maze ubu ni Rutamujyanye, ariko umwana rafiki yangu we, na rafiki yangu we, reka ndirimbe kimwe na Zakayo we. Yego. Umutekano wose muri leta y'ubumwe, Zakayo nkunda we, murambara mukabegwa we, imipira ni tayari we, shoki ni tayari we, ipantaro ni tayari we, maze inkweto ni tayari we, yewe Zakayo we na rafiki iyaturemye, dore ni Kamena, reka ndirimbe we, maze murarajya ahatajyana hararumwanzi wanga turinde we, Zakayo we kumera. Yego, rero yatubwiye ngo yitwa Rutamutwaye. Kubera icyo wahisemo kwita Rutamutwaye, rero tuwenda tuganiraho igihe gitoya cyane, kubera icyo wahisemo kwita Rutamutwaye. Reka ndirimbe ngo aho ryaturutse we, abo nkurikira barapfuye, ari njye usigara, ngo n'uyu ni Rutamujyanye, kwanga kunjyana ndacyariho, niho byaturutse. Ati abandi rwarabatwaye, ngewe ndasigara, Rutamutwe nayo nimeze neza. Hanyuma aka kaningiri kawe cyangwa se iyi njyana yawe, iyo uyikubita muri wowe ubundi iyo ubicuranga wumva uzanye ibyishimo, cyangwa se bimara iki iyo urimo wicaye cyangwa ugenda ahantu ubicuranga? Ni ibintu bigufasha iki? Reka ndirimbe we, ngo nuko ngenda ngo nagera hano we, nkasa ndangwa abavandimwe we, maze bakampa agasororo we, wenda nkinywera we, nkamererwa neza we, maze aho ngo kujya kwiba we, nahisemo gucuranga we, uwo ni Rutamujyanye we. Aha, ati uwo nguwo ni Rutamutwe, ati nanze kujya kwiba nicurangira akaningiri kanjye. Hanyuma Rutamutwe, wenda nibwo bwa mbere duhuye, sibyo? Uratubwira ubundi uvuka hehe, ukomoka hehe, kugira ngo Abanyarwanda batwumve. Reka ndirimbe we, aho nkomoka we ni mu murenge wa Gatibi. Reka ndirimbe we, akagari ka Rwambogo ni Rutamu wakomoka iye. Kuva na kera we, kuva na kera we niho nkomoka we, na n'ubu ngo niyo ndi nguni Rutamujyanye mwene ntama byabiri. Hanyuma hari akantu cyanzemo ka nyine ntabwo ngasobanukiwe neza, mwene nama byariro, ubwo bishatse kuvuga iki? Umuntu wese yumva ngo ubwo bivuze ko mama ni namabyariro. Ngo niryo zina ryewe nk'ukundi Rutamujyanye. Hanyuma Rutamutwa, mbere yuko wenda nkurekuza, sibyo? Watangiye kumva ko ufite impano yo kuba wacuranga no kuririmba ryari? Amaze igihe, reka ndirimbe we, nacuranze kuva ngo kera we, aribwo ngo duhungutse we ntangira gucuranga, ndetse cyumba ntangira gucuranga, abanyamakoro barambaza ati kuducurangiye, ati turaguhangaye. Nanjye ndababwira ati murame 100. Uwamfashe ari umunyamakuru Karegeye Izare, ari kumwe na Kirafasi Barure Rutamujyanye ngo byari kera we. Aha, icyo gihe waravuze ngo barakubajije ngo uri buduhereza ngahe. Uyu munsi uhuye na Zakana no mu mwaka w'2024, noneho njyewe uri ndi buguha ngahe sasa rero? Byari ibyo byose we, ayishaka ngumayo we, ayishaka umayo we, kandi byari ibyo byose we, biterwa nuko wifite we. Nuko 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 ati ya wambwiye ngo ayo mfitemo, sibyo? Mfitemo akanote kanjye, ariko noneho rero ndagira ngo wongere utunyurizeho kukajyana ugakubite neza, Abanyarwanda bakumve, kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Reka turebe we, Zakayo nkunda, urakoze cyane we, Imana iguhe umugisha. Byari ibyo byose we, Imana iguhe umugisha. Zakayo, kuba tubonanye nibwo bwa mbere, byari ibyo byose, urakoze cyane Zakayo nkunda we, kimwe na rafiki yangu we, ariwe ngo mwene Karebya we, murakoze cyane we, maze imbaragije ruwanga we, Imana izabarinde, u Rwanda rumeze neza we, maze umutekano wose we muri leta y'u Rwanda we, mu bumwe bw'Abanyarwanda. Nuko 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 umva yeya. Nubwo nizewe ngo nubwo nizewe nagezaho gake, umutwe rateta, ururimi nirerange, umunwa arabuje, amaso nizuriye, Zakayo mu Gifaransa, Zakayo nkunda we, Zakayo nkunda we, n'abaturage mwese we bari hano mu midugudu irakomeye, umutekano ni wo wose we, u Rwanda ruragengwa we, u Rwanda rumeze neza, umutekano wose, Zakayo we. Ariko Zakayo, ngewe ndagukunda we, si wowe wenyine, ariko n'abandi ndabakunda we, maze nkabura uko mbigenza. Zakayo nkunda we, ugenda urugendo rwiza, tuzongera tubonane, Zakayo we. Mw'abanyarwanda mwe, njyewe narwaye imbavu. Yego, nahitaga ku muhanda nyine, ngewe mba ngenda nabona impano nkayikoresha. Nari ndi kumwe na Rafiki ku buhanga bw'ibyuma. Rafiki, Rafi, gira ikintu ubwira Abanyarwanda ariko. Mbo ikintu nabwira Abanyarwanda Vayifate ifoto n'umwe. Ikibazo kimwe cy'amatsiko wumva ugomba kubaza Rutamutwe kimwe. Rafi, nturenze amasegonda 3, mubaza ikibazo kimwe cy'amatsiko. Ya, okay, ikintu nababaza bitamutwaye. Mwegere, mwegere, mwegere. Mujya, ubu ngubu waba ufite imyaka ingahe? Rutamujyanye we, mfite imyaka 44 we, maze uwo ni Rutamujyanye, singiye kubesha we. Ndabona cyane ukuze, turi hafi kungana mu myaka njye nawe, cyokoza undushamo imyaka 2 ahari ngira ngo. Ariko nta kibazo, nta kibazo, wenda nka mukuru wawe niwe dushobora ndetse wenda kungana, naho ngo mwewe mungana ndetse n'abuzukuru banjye ni nk'abana nabyaye we, maze yewe Rafiki yangu. Reka da, ufite umugore, abana, abuzukuru, ubu urafite n'abakwe, nta kibazo. Uwo kubanza mukobwa wanjye n'uwamurera ari we Muhoza, ari mu karere ka Nyagatare, intara y'Iburasirazuba, ariko mfite abuzukuru ni batatu, ariko abari Uganda sinababara. Uwo ni Rutamujyanye. Rafiki, sibyo? Ibibazo mbaga ugomba kumubaza byarangiye, sibyo? Urabona Rafiki ni umusaza umeze neza, ukeye, watangiye no gukaraga. Ako mwana, akantu ko gukaraga ushaje ibi. Buriya ikibazo cyo Oke. Nta musitari. Hanyuma Rutamutwaye, turagushimiye cyane kabisa, kuba wemeye kutuganiriza ndetse no kuducurangira. Sinzi niba hari ikintu wabwira Abanyarwanda dusoza. Nta kibazo, nubwo ari bwo bwa mbere tubonanye, n'ubundi ndetse duhora tubonana wenda muri gucawo, ariko nuko naje nkagera inaha, namanjije kugera inaha, mva nigira mu Mutara kureba umukobwa wanjye, ndagaruka kugera inaha. Abanyarwanda banyakira neza we, kandi banyakira n'ubwozo we, kandi n'urugwiro we. Nicyo nshimiye Abanyarwanda we, ntabwo birengagiza byari byo byabo, ntabwo birengagiza, ahubwo bakunda u Rwanda, bakunda n'abagaruka, ariko tugashimira Ruwanga we. Nicyo nkundira Abanyarwanda, Abanyarwanda twese. Murakoze rero, twari kumwe na Zakayo Comedy Official ndetse na Rafiki ku buhanga bw'ibyuma. Umusaza Rutamutwaye arakoze cyane. Isaravita ntagasubira, ntukababare, ntukarakare. Ubundi igihe cyose ni ukwishima, ni ukunezerwa. Niyo mpamvu ubona umusaza iteka aba ahora yishimye. Turabakunda cyane, ciao ciao. Turabakunda cyane.